Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Abefeso igice cya 2 umurongo wa 12 kugera kwa 13 haravuga ngo mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo, mutandukanijwe n'ubwisiraheli, muri abashyitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe, ari nta byiringiro mufite y'ibizaba, ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. Ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Amen. Umurongo wa 13 ngo ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe haleluya abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo Yesu. Turashimira Yesu, turashimira umwami w'abami watwigije hafi, twebwe abari kure. Icyaha ni kibi, icyaha gita umuntu kure, ibyaha birarushya, ibyaha birananiza, ibyaha bigira umuvumo, ibyaha bigira ibihano, ibyaha bigira ingaruka. Ariko turashimira Yesu kubw'amaraso ye bituvaho, tukozwa, tukagubwa neza, tukamererwa neza. Kandi ntago Yesu gusa adukura kure mu byaha n'ibyacu, adukurayo n'ibyacu byari biri kure abikurayo. Nyemerera uyu munsi dusenge dukoresha amaraso ya Yesu, hanyuma tumushimire, ariko kandi tumubwire ngo ibyacu byagendaga buhoro abyigize hafi, ibyacu byari biri kure bigenda bikururuka abyigize hafi, amasezerano yacu mu isi bifatika byari biri kure byigire hafi. Ubugingo urabufite kuko akireseho umwami n'umukiza. Ndajya ngo nkwinginge ukihana ibyaha byawe. Niba utarakira Yesu, mbabarira umwakire, wihana ibyaha byawe, hanyuma nawe wandikisha amazina yawe mu gitabo cy'ubugingo, ubone ubugingo buhoraho, ntuzarimbuke. Hanyuma abakireseho umwami n'umukiza bufite ubugingo buhoraho, kuko wihannye ibyaha ugakumya gukiranuka, ijuru uzarijyamo, Imana uzayibona. Ariko kandi mu isi bifatika usenga ibyawe byari biri kure, ibyakururukaga, amaraso ya Yesu abiguheshe ku gihe, abikugezeho. Biravuga ngo buri gihe n'igihe cyacyo. Hari igihe cyo kuvuka, hari igihe cyo gupfa, hari igihe cyo kubaho, hari buri kintu kigira igihe cyacyo. Noneho ubwire Yesu ngo Yesu umpuze n'igihe cyanjye, umpuze n'ibyanjye, bye kudindira. Uyu mwuka wo kudindira, uyu mwuka wa rudindiza, amaraso ya Yesu awudukureho. Twiyuhagize amaraso ya Yesu, twisengere dukoresheje amaraso ya Yesu. Nicyo cyifuzo cy'uyu munsi, kwikuraho umwuka w'urukerereza, ibyatudindizaga, ibyashakaga kunyanganya ibyawe, tubyikureho. Haleluya. Ibyadukererezaga mu buryo bumwe n'ubundi, uyu mudayimoni wa rukerereza abaho, ariko mu maraso ya Yesu araza akamumenagura naho yarafashe hose, hanyuma abantu bakabohoka. Reka twibohoze mu maraso ya Yesu. Yadukuyeho icyaha, nta kabuza iradukuraho n'ibibindi byose byatumaga tunanizwa mu rugendo rw'ubuzima. Aho tubohoke. Amen. Mwami turagushimira, himbazwa ko turiho, kubaho ni wowe ubitanga. Himbazwa ko wadukuyeho icyaha, turabigushimira. Himbazwa ko waduhaye ubuzima tukaba duhumeka, kandi kuba turiho utwemereye no guhirwa no kugera ku masezerano. Umugisha wa mbere n'ubuzima, turagushimiye kuba uduhaye. Tubyutse duhumeka ku buntu, tubyutse tugenda ku buntu, duhagarara ku buntu, tubasha kuvuga ku buntu, tureba ku buntu, amaboko akora ku buntu, amaguru akora ku buntu. Mana turagushima. Haleluya, haleluya. Bishimirwe mwami, himbazwa mwami, shyirwa hejuru. Turabiguhimbarije, ni wowe Mana yacu,
nta wundi dukesha kubaho, ni wowe tubikesha mwami, nta wundi dukesha ubuzima, ni wowe tubikesha mwami. Wagize neza papa, wagize neza mwami. Duhagaze muri iri jambo Abaefeso 2:12 kujya ku murongo wa 13. Haleluya. Twibutse kuba dukuyeho icyaha, twebwe abari kure twarabashyitsi ku masezerano. Imbabazi zawe mwami zongere zitunyuremo, turiyuhagiza amaraso ya Yesu. Mwami Yesu tubabarire, amaraso yawe yoze icyadufatishaga mpiri, icyaha cyari kiturondora, ingeso mbi z'ibyaha, ibyo tutabashaga kureka tubashishe kubireka. Amaraso Yesu natwozeho buri cyandiko cyari kituriho cyaturegaga imbere yawe, abidukureho mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu twozwe, tubonezwe nawe. Haleluya, haleluya. Twakiriye imbabazi zawe mwami, twakiriye kubabarirwa, iyo mibiri yacu ibabarirwe. Haleluya. Turayinika mu maraso ya Yesu ngo yozwe, ingingo zacu zibabarirwe. Turazinitse mu maraso ya Yesu zozwe, amazina yacu ababarirwe. Turayinitse mu maraso ya Yesu yozwe, umwuka wacu ubabarirwe. Turawinitse mu maraso ya Yesu wozwe, ubugingo bwacu burindwe mu gitabo cy'ubugingo. Haleluya. Tugirirwe neza nawe mwami, twakiriye ubuntu bwo kubabarirwa. Uyu munsi nyemerera uganze, twebwe abari kure turabashyitse ku masezerano. Wadukuyeho icyaha, utwigiza hafi mwami, tugirira ubuntu mwami Yesu. Tudafite Imana rurema, ariko ubu turagufite Mana ishobora byose, turagufite Mana Elshadai, turagufite Mana nzima idukunda, turagufite Mana nzima y'ububasha, turagufite Mana nzima igira neza, turagufite Mana nzima itunganye, turagufite Mana nzima iriho. Haleluya. Ishoboye, Imana ibashije, Imana nziza, Imana y'urukundo. Turagufite Mana. Oh haleluya. Turasenze Yesu kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya. Yesu tubohore umwuka wa rudindiza, cyadindizaga amasezerano ukidukureho, cyadindizaga ibihe byacu kidukureho. Dusutse amaraso ya Yesu mu buzima bwacu, mu mibereho yacu, mu mikorere yacu. Yesu Kristo udukureho iki kintu aho Satani yari yarashinze imizi ngo adukerereze, abadayimoni bari barashinze imizi ngo badukerereze. Ibyadukurukagaho bya karande by'urukerereza ubidukureho, ubitubohoreho mu izina rya Yesu. Haleluya. Tunyagurira amasezerano mu izina rya Yesu. Imiryango yacu nikinguke, dufunguje amaraso ya Yesu, dusutsemo amaraso ya Yesu mu izina rya Yesu. Imiryango y'amasezerano nikinguke, imiryango yacu y'ubutabazi ikinguke, imiryango yacu yo kugirirwa neza nawe ikinguke mu izina rya Yesu. Buri muryango wose ukinguke, mu kirere cyacu hakinguke mu izina rya Yesu. Ibyari byarahagamye, ibihindizo by'ibyuma bicemo kabiri mu izina rya Yesu Kristo. Ibyari byishyize hejuru bicishwe bugufi nawe. Maraso ya Yesu atubere kode dufunguza, atubere kode twinjiza, atubere kode dutambutsa, atubere kode duhesha ibyacu. Tuve mu rudindiro, tuve mu kudindizwa, tuve mu kunanizwa, tuve mu gusubizwa inyuma. Haleluya. Tuve mu kwizengurukaho. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu kutubatura, urakoze Yesu kutugirira neza, urakoze Yesu. Amaraso Yesu natwinjize, aduhesha ibyacu byose. Turagushime ko kugendererwa nawe, turagushime iki gitondo. Twakiriye neza yawe, twakiriye kwinjiza mu miryango y'amasezerano yacu, twakiriye kubona amasezerano yacu, twakiriye ibyasezeranijwe mu izina rya Yesu. Uyu munsi uduhire, kandi mwami iri sezerano risohozwe ku mazina yacu, risohozwe mu buzima bwacu. Tugere mu byasezeranijwe, twinjire aho tugomba kwinjira, tugere aho tugomba kugera kubw'amaraso ya Yesu. Turashimira amaraso ya Yesu abiduhesheje, turashimira Kristo wabiduhesheje. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe none n'ibihe bidashira. Uyu munsi uduhire, uduha amahoro, uturebe neza, utwishimire mwami. Wumve gusenga kwa buri wese. Amen, amen. Shalom, umunsi mwiza.